Amakuru ni meza. Amakuru cyane shari meza. Wabaye icyuki. Nawe ugenda. Kandebe baye akoze iki gihe nagiye gusura bro wanjye i Kigali, turaryoshya, byari bimeze uko. Shawe, nuko utabizi, niba nawe uzi njye. Bimeze bite? Sawa. Murakeye. Kwa Samina, naturutse Saint Aloys, ndi mushya kuri iki kigo, ndi umurokarasi. Mwebwe se mwitwa bande? Nanjye nitwa Anike. Witwa Nike? Wowe witwa nde? Nitwa Era. Witwa Era? Yes. Sha, ikigo cyanyu ndabona ari cyiza, ariko sha None se uyu nguyu yagukuye hehe? Uyu nguyu yitwa Brenda, twamenyanye, twahuriye hano Njyewe kuri iki kigo. twavuganye, ariko nta kibazo. Ikigo cyanyu ndabona ari cyiza, ariko kumenyera bizamvuna kabisa. Amani, turahari, tuzagufasha amani. Sha, nzajya nza no kubasura. Ariko se ko Jamika ntamubona, ubundi bitebye yaraje? Muzi se mani, umwana wa principal, urumva ibyo? Ariko njye namubonye. Ari he se? Ashobora kuba yaje rwose, njye nabonye. Eee, uzi ko wagira ngo twamuvugaga ari kuza, dore nguriya we. Oh my gosh, how are you? Yeah, I missed you. Amakuru se ni meza. Amakuru ni meza. Uriya asa n'uwashe. Bite byawe? Njyewe nitwa Samina, ndi umurokarasi, naturutse Saint Aloys. Wowe witwa nde? Nanjye nitwa Jamaica, ndi umwana wa principal. Jamaica? Yeah. Okay, byiza kumenyana nawe. Umva rero mbabwire. Mbafitiye agashya. Akahe? Nazanye smart. Akiyumva mu kanya Umva tugenda cyane. Cyati. Umva, ahubwo kanjye kwizana. Gerayo mwana, uradusanga ahangaha. Mfite ikibazo: ni gute uriya musisita yazanye smartphone ku ishuri kandi bitemewe? Ubwo se ntibamufata, ntibazamwirukana? Bamwirukana mani, n'ikizigenza baramuzi. Si umwana wa principal se? Eh, principal? Cyane rwose. Icyo utaramenya mani, Ngigeze. uriya ni umwana wa principal, yashatse kukwirukanisha. Umva, n'iri joro wararutashye. Reka ta. Ni ukuri da. Sha, dore ndayizanye rero. Umva se Mumbwire, manzi yaraje. Ayo, nzi se. Manze nigire. Ndumva hari ahantu namubonye pe, manzi yaje, namubonye. Oh my gosh, umva, ntiyagira umuherekeza, tujye kumureba. Era wamerekeje ko ndi kujyane kento. Umva mani, niba harimo kento tugende, ntaribi ndagwerekeza. Ariko mwakabyagiye ibisigo reka mujye mbere nta kiriya gitondo batwaye bateri yaje nabibonye. None se fizike twize ejo bundi warayumvise? Njyewe ibi by'amasomo wanjye sinzi cyabyibuka. None se ikibazo ufite ni iki? Ariko ziba zifite ahantu tubaza amani. Yo manzi, bimeze twakisaza? Sawa sawa. Papa we, iminsi myinshi. Reba kuri twese hano. Iyo ku buryo twagiye. Ese byagendaga manzi? Shana foye kabisa cyane. Ese rwakomera kandi cyane cyaje. Shana utuntu ndimo ndasoma. Eh sha, ntukabidage. Kwiga ntibihoraho. Igihe wahereye muri nursery hose uretse ntabwo urabirangiza. Hano hari utuntu mba ndi gusoma abakoresha bari gukora agatesite. Oya sha, jya kureba icyana cyaca nuko abandi cyaje. Cyaje? Ye. Ese niba yaje byabikora iki? Genda kubwira mu kanya muye nawe, ariko ntukicire umwana. Umwana wa principal arakwemera urabizi. Ariko uba wikira inkoko. Oya, kuba anyemera aranyemera ndabizi, ariko se ntabwo njye cyanzanye no gusoma wanjye. Waranyobeye, urantunga. Basi aho wabereye ipusi wazanyawusha ugafata imbeba. Hano imbeba, nafata imbeba? Ugafata imbeba. Uriya mani mba numva wapi, nubwo nkunda ariko njye mba numva wapi, ntabwo bindimo. Icyazamuye amahirwe basi nyine cyacanuka nkakibona, ariko yagenda ukishyura inkoko. Ntaziterejemo se? Oya sha, basi. Bite byawe? Byiza mubyeyi. Amata, bite byawe? Okay, sawa niba wize ko intego ari 70 gutsinda, bifuje kugira amahirwe kandi ukageraho neza nta kibazo. Murakoze. Nawe urakoze. Mane dore principal agiye n'umuco wanjye kwiga bihoraho, ahubwo tukagira cyane kamana. Jamaica, Jamaica wacu. Mane hangane twe tujye kumureba. Inama ujya kureba Jamaica, niba amwumbuye azaza kureba. Yasha ntukigire. Ahubwo mva ubwire. Twe tujye kureba cyane kamana. Sha wazigere se Michael wawe. Oya se, shaka muba mwaragiriye ubuntu mugasiga amavuta n'Uwiteka, mwaravutse ku nziza. Sami, ikigo umaze kukimenya pe. Aha none. Yewe, murabona mwana mushya. Sister, bite? Amakuru se? Sami, reka tujye kumwakira. Reka nanone uriya muturage wawe. Reka tujye kumwakira. Nitwa Mariya. Mariya. Kwisitu Mariya. Ngo Mariya. Data Mary, mu rugo ni he? Ntabwo nitwa Mary, nitwa Mariya. Eh, ariko se wowe wagiye gushyiraho basi ugapfa kwitwa nk'umusirimu ngo Mary. None se data, nyibwira, mu rugo ni he? Iwacu ni Icyangugu. Icyangugu? Eh, koko bazi. Reka tugutware. Cyo reka tugutwaze tujye kumenyereza n'ikigo, dore tubonye umuntu aba mu kigo rwose, karasi yacu igiye kugenda. It feels like a movie in my head. It feels like a ganja. I still feel your love, morning or evening. I can't lie. Mani, waretse. Oh my gosh, what? Oh my gosh, umeze ute? Ese bansupe nta nubwo wari unkumbuye none we? Bimeze neza, wowe se? Byagenda gute? Bite? Sawa. Ase ubwo nta nubwo wari unkumbuye? Nta nubwo wari unkumbuye? Nkumbura n'ibiki se? Amanya be, umva nari nkukumbuye. Ese be, nta nubwo ushaka ko nkukoraho? Ya, kunkoraho ntabwo ari ngombwa. Ese be, kureba hariya, kureba hariya, kureba hasi, hariya, murebamo iki? Fasha uwo umbwije ukuri, warebaga iki? Mbega uriya mukobwa ni mwiza. Ni mwiza. Genda. Kuri kurira, Jamika, wabaye iki? Jamika, kuri kurira, wabaye iki? Nabyibonere. Byagenze gute se? Mbwira. Manzi yanyanze. Byagenze gute se? Yakwanze gute noneho? Jamika, wirira, byagenze gute? Ndize cyane, turekere. Jamika, wirira, ni ukuri ngatuza basi umbwire uko byagenze neza utarira. Mbwira neza uko byagenze, ihangane. Wirira Jamika, mbwira uko byagenze. Umva. Umva, ihangane, ariko wimbwira utagira. Ukuntu byagenze, nari ndi kumwe na Manzi, urumva, noneho hacaka baby, urumva, gashyashya nyine. Noneho ubundi Manzi arakareba, arangije, umva, noneho icyambabaje nivumbuye nzi ngo Manzi arangarura. Basi pole. Nta nubwo yandebye. Yesu we, Jamika, ni ukuri ihangane. Urahita mubwira agahita afungura umubari bwose, niyo ngo bakongera inzoga nyinshi cyane. Ngaho basi tuzi abantu baje batatubona, tuzi abantu baje batatubona, uri kurisha, ihanagura. Ariko ubu sikariya ra, sikariya. Akahe se? Kariya. Kari agakobwa kaga. Habaye iki se kandi?